Hari mu gitondo umunsi umwe abana babiri b'abakobwa bajyaga ku ishuri nk'ibisanzwe. Abo bana bari mu kigero kimwe, bari baturanye kandi biga ku kigo kimwe ndetse no mu ishuri rimwe. Uko bakagiye bagera mu mayira abiri. Umwe ati: "Umva mana, uyu munsi turanyura." Undi ati: "Kubera iki? Twanyuze aho dusanzwe tunyura." Uwa mbere ati: "Si ubwo waretse tukanyura." Undi ati: "Ariko kubera iki? Aho twanyuraga habaye iki?" Ati: "Sinzi ibyawe." Umwe wa mbere nta mutima mubi rwose arongera ati: "Sha tunyura." Noneho undi ariyumvira ati: "Aha, tugende tudakererwa ngo turapfe inzira." Buriya ugiye kwibaza uti: "Ngaho da, ibi bije bite?" Niwitegereza neza uzasanga aho tuba hose ari ibitekerezo runaka tugenderaho. Uzasanga bimwe ari imyemerere, usanga ibindi ari amatwara, cyangwa se ibindi ntabasha kurondora. Muri make, iyi si igengwa n'ibitekerezo. Aha ikibazo wahita wibaza ni: kubera iki tugendera ku bitekerezo bya runaka ntitugendere ku by'undi ubonetse wese? Utamba, ubwo ni ukubera iki? Kubera iki? Iki kibazo gikunda kutugaruka mu bwenge cyangwa se mu bwonko kenshi gashoboka. Mu biriho cyangwa se ibyaremwe byose bizima, twebwe abantu nitwe twenyine, hirya gukora ibyo tugomba, duhindukira tukibaza tuti: "Ariko kubera iki?" Niba ntibeshye nawe unyumva, wigeze kwibaza uti: "Kubera iki?" Sibyo? Niba ari byo, menya ko nawe uri umufilozofe mu bafilozofe. Muri rusange, filozofi ni icyo buri wese wibajije ngo kubera iki abakoze. Ubishatse, gufilozofa wabifata nko kwibaza ubudahwema ngo kubera iki. Niba hari impano isumbya izindi umuntu yakwiye kubaho arashimira uwayimugabiye, ni ubushobozi bwo gutekereza. Ni ubushobozi bwo guhora asubiza amaso inyuma akibaza ati: "Kubera iki?" Filozofi nka siyanse ni ugushaka impamvu nyamukuru z'ibi byose biriho, byaba ibyo tubona cyangwa se ibyo tutabona. Aba mbere bahawe izina ry'abafilozofe bakomokaga mu Bugereki. Aba ntibanyuzwe n'impamvu cyangwa se ibisobanuro byatangwaga n'amadini n'imico byabo. Nibwo biyemeje gushaka impamvu buri muntu yakumvisha ubwenge. Mbese impamvu zifite ishingiro koko. Nk'uko wakungurana ibitekerezo n'inshuti zawe ku ngingo runaka, bishyize hamwe bungurana ibitekerezo ndetse bashinga amashuri. Ntiyari ayo kwigisha imyanzuro bagezeho, ahubwo yari ayo kwigisha inzira banyuze kugira ngo bagere kuri iyo myanzuro. Bashishikarizaga abanyeshuri babo kudapfa kwemera ibitekerezo batabanje gushungura. Gushungura ni uburyo bwo gutyaza ibitekerezo no kunguka ibishya. Uko filozofi yagiye itera imbere, byagaragaye ko ibitekerezo bishya biva mu biganiro no mu kujya impaka. Mu bashyize imbere ubu buryo twavugamo Sokrate. Sokrate yari Umugereki. Yavukiye mu mujyi wa Athene muri 470 mbere ya Yesu. Ni naho yapfiriye muri 399 mbere ya Yesu. Uyu mugabo nta gitabo na kimwe yanditse, yemwe habe n'igitekerezo gihambaye bavuga ko ari iki. Igitangaje, niwe muhanga wigeze kubaho. Ese kubera iki? Ni ukubera ko yari azi ko ntacyo azi. Ntiyahwemye kwihatira kunguka ubumenyi. Ubuzima bwe n'ibyo yakoze tubikesha umunyeshuri we Plato. Nubwo nta gitabo yanditse bwose, ntibyamubujije kuba igihangange muri filozofi. Ubuhangare bwe abukomora ku murage yasizeho kuganira no kujya impaka, wo gucubanganya ibyo abantu bafashe nk'ukuri kutayegayezwa, agamije kubyumva neza byisumbuyeho no gucengera imizi y'ukuri.
Nyuma ye, abafilozofe benshi bakoresheje uburyo bwe, bagatanga ingingo zibashyigikira batarengeje ingohe zibasenya, aho gutanga igisa n'ihame cyangwa se umwanzuro. Filozofi ni ibitekerezo bihora byivugurura uko ibisekuruza bigenda bisimburana. Umuntu wese cyangwa se umufilozofe weretse rubanda ibitekerezo bye, akwiye kwitegura kujorwa. Akwiye mbese kwitegura amagambo agira ati yego nibyo, ariko cyangwa se bitabaye gutyo se kurusha yego mwidishye. Kubw'iyo mpamvu uzasanga abafilozofe batavuga rumwe ku ngingo hafi ya zose. Urugero twavuga Plato n'umunyeshuri we Aristote. Plato yari umufilozofe idealiste, naho Aristote akaba umufilozofe realiste. Bishatse kuvuga ngo Plato yumvaga ko ukuri kw'ibiriho kuri ahandi hatari hano tubona. La vérité des choses ne se trouve pas dans le monde sensible, elle se trouve plutôt dans le monde des idées. Aristote we yaravugaga ati ukuri kw'ibiriho kubirimo tugomba kukubishakamo. La vérité des êtres se trouve dans ces êtres mêmes. Aba bagabo bombi babaye nk'ibyapa biranga amerekezo ku bafilozofe baje babakurikiye. Bamwe bakurikiye umurongo wa Platon, abandi berekezo wa Aristote. Nta kabuza ntiwahwemye kwibaza tariko izo ngingo zikigibwaho impaka na n'ubu ni bwoko ki. Ibyo bibazo filozofi itahwemye kwibaza ni gati ki, ku buryo bitabonerwa ibisubizo. Ntuzacikwe n'ikiganiro cy'ubutaha. Kora subscribe kuri Ronnie Magazine kugira ngo iby'ubutaha bijye bihita bikugeraho aho uri hose. Niba wanyuzwe n'ikiganiro kandi like ndetse ugisangize n'inshuti zawe. Kandi ufite icyo ushaka kutubwira, kutwunganira se cyangwa igitekerezo, wabinyuza muri comment kuri YouTube channel ya Ronnie Magazine. Iyi ni Ronnie Magazine, ikiganiro ni kubera iki? Njye nitwa Hakizimana Michel. Wakoze kubana natwe, uragahorana n'Imana n'amafaranga. Naho ubutaha.